abantu batuye benshi ngiye kuza bakuremo amaso kandi ntabwo nzabakuramo iby'iburyo iby'ibumoso nzabakuramo iby'iburyo. Umuntu wese asigaranye rimwe mu mpare mutagira amaso ku mugabo. Haleluya. Muri Sawuli bababwira ngo ejo bw'iki gihe umuntu utazatabarana nawe. Haleluya. Ngo kandi twese tuzatabare nk'umuntu umwe bahagurukiye icyarimwe bajya gutabara. Mwagize mbere akibana guhema amaso ubutabazi bwabonetse barabaye bamwe. Haleluya. Haleluya. Hari umuririmbyi wavuze ntiri muri twebwe ikibitubwira ni ibintu bigenda ikora ng'abantu bayivugana bayibeshye mubagire inama barakira kuko Imana izaturengera by'amarembo. Haleluya. Nubwo tudafitanye isano n'Abisirayeli ariko kubw'indahiro twigijwe hano ndatangaye. Haleluya. Haleluya. Imana ishyigikira abantu bayo uko byaba bimeze kose, ititaye kuri ahubwo ivuga iti twagiranye indahiro turazira. Haleluya. Haleluya. Amazina nitwa Tugirimana Andre, ndi umukristo. Imana iduhane umugisha. Dusome ijambo ry'Imana igitabo cya kabiri cya Samweli, igitabo cya kabiri cya Samweli ni ibice 21, igice cya 21 umurongo waho wa 7 niwo turasoma. Igitabo cya kabiri cya Samweli igice cya 21 umurongo waho wa 7 niwo dusoma tukaganira. Aravuga ngo ariko umwami arokora Mefibosheti mwene Yonatani mwene Sawuli kubw'indahiro Dawidi na Yonatani mwene Sawuli barahiranyije imbere y'Uwiteka. Amen. Haleluya. Haleluya kandi. Ndumva nshaka kuvuga indahiro kandi uko twagiye. Haleluya. Indahiro mu Kinyarwanda abatararahira namwe muzarahira, ariko akenshi umuntu azamura ikiganza cy'iburyo akavuga ngo njyewe runaka nemeye kubana na runaka cyangwa nemeye kurahirira ikintu runaka, ukazagikora nk'uko wabyiyemeje cyangwa se nk'uko amategeko abiteganya. Iyo ni indahiro kandi uko bivuze bihita biba uko nyine. Iyo bitatiye uhura n'ibibazo bikomeye. Iyo ari umugore mugabanamo kabiri, siko bimeze. Iyo ari umurimo w'igihugu baragufunga kuko wararahiye nyine. Iyo bitatiye mu Kinyarwanda rero ubundi indahiro zikomeye zigira ibice 3. Hari ikintu bita igihango. Igihango ni indahiro umuntu agirana n'undi. Iyo yishe mbese irakwica. Ubundi igihango mwarabanaga mukabana amaraso mugakeba amaraso yawe n'agakeba mukabana mukaba mugiranye ikintu bita indahiro. Indahiro ya kabiri ni ugushyingirana umuryango n'undi. Iyo mushyingiranye uriya mwamugiranye indahiro ikomeye cyane kuko muba muvanze imiryango.
indahiro ya gatatu ni uguhana inka. Ubundi umuntu yaguhaga inka mu Kinyarwanda kera yabaga aguhaye ikintu gikomeye cyane, kuko ubundi inka yapfuye irakurerera. Iyo umubyeyi apfuye inka irakurerera, uyinywera amata umwana agakura. Kandi iyo umuntu afite inka buriya agira ubutunzi, ntabwo munsi y'uko hahinduka umutuku, agira rero ifumbire. Noneho rero tubashaka kubabwira ku ndahiro ikomeye, indahiro ikomeye umuntu arahira ikamugirira umumaro. Ariko haleluya, ariko haleluya, abarokore benshi twararahiye. Wenda mwebwe mushaka ko mutarahiye, ariko twebwe twararahiye tugatubwira ngo Mana ntituzakuvaho, ntituzakureka, tuzagukorera ku manywa, tugukorere nijoro, tugukorere twariye, tugukorere tutariye, mukarahira Imana iri mu ijuru ibibyumva. Ariko wambwiriye mugenzi wawe Imana ibibyumva burya. Haleluya! Ndashaka no kuvuga ku ndahiro yarokoye abantu batari Abisirayeli. Ariko haleluya! Abantu batari Abisirayeli, Bibiliya ivuga ngo Abisirayeli bava i Kanani bajya muri Egiputa. Urugendo bahagurukanye na Mose, bageze mu nzira Mose muzi ko yatanze agatanga akima Yesuwa. Haleluya! Yesuwa rero ngari mu nzira agenda yahuye n'ibibazo byinshi, ariko ari umunyamaboko, ari umunyentambara. Umuntu wese yamwitambika agahura n'ibibazo, kuko Imana hari ikintu yavuze. Haleluya! Imana yabwiye Yesuwa iramubwira ngo nk'uko nabanaga na Mose niko nzabana nawe. Icyo rero yari akigendanye. Imana iramukurikira ngo bageze mu butayu, abami benshi, Abamori n'Abahindi n'abandi baramutera. Bamaze kumutera arabica, arabahindura. Ariko haleluya! Noneho rero abantu bitwa Abagibeyoni ngo bamaze kumva amakuru ya Yesuwa ngo birabatera ubwoba, baravuga bati nitutigira inama natwe tuzapfa. Ariko haleluya! Ngo bahita bavuga bati rero ngo bitoramo abagabo bazi kujijisha. Ariko abantu turi kumwe mwavuze ngo amen. Ariko abantu bakunda ijambo ry'Imana mwavuze ngo amen. Haleluya! Bikuramo abantu bazi kujijisha, ngo abandi babo barababwira bati mwebwe turabizi muri abantu b'abatekinisiye, mushobora kujijisha bikeye. Umwe aramubwira bati warakora iki? Ati ngewe numva ntibuze kwigagaza nkamera nk'umuntu, mbese ngo burira amafarashi, ngo bashyira amatari ku ndogobe, ngo bashaka ibifuka bishaje. Haleluya! Bashaka ibifuka bishaje, ngo bashaka n'ingumba zishaje, bambara ibyenda bishaje, ngo barangije bashaka imitsima yari yatoye uruhu. Amen. Bashaka imitsima yatoye uruhu, barangije ngo bagenda bashonje, barababwira bati muzamara igihe mutiyogoshesha, mwikira mbese mwihisha. Ngo baragenda bageze imbere ya Yesuwa, ngo bagenda bakoza bavuga bati nta ururimi rutabamuka. Ngo baramubwira bati ngo Yesuwa abarebye arababwira ati mwebwe muri amaheru mukajya he? Bati twebwe turi abantu baturutse mu gihugu cya kure. Ati muragenzwa n'iki? Ati tuzanywe n'ubuhake nyamugira Imana. Ngo abakubise amaso, abonye ukuntu imisatsi yabereyeho,
abantu. Iyo udafite umutsima urahombana mwene turaza. Ariko uyu mutsima ngo wemeje Abisiraheli ngo bahita bavuga Yesu w'Abisiraheli ubasha bavuga bati twebwe dukurikije aba bantu ko bameze ukuntu bahombaye ikintu bashaka ukibara. Ngo Yesu arababaza ngo ni iki mushaka, baramubwira bati twebwe turahize yo kuzategurira neza nugera iwacu ntuzatwice. Ngo Yesu abonye ukuntu bagize ubwoba n'ukuntu baje bamushaka ngo ntiyigeze abaza Uwiteka, ngo yaravuze ngo twebwe Abisiraheli twese n'abantu twese tubahaye indahiro nitugera iwacu nta kintu tuzabatwa. Abantu bose barandika, ibitabo birandikwa. Bavuze nane ibitabo birandikwa barabibika, ngo akangutse gakeya ngo yikanga ari abantu b'inyuma y'inzu hafi aho, ariko asanga yarabasezerano, isezerano ryarafashe. Muvuge nane. Ariko muzi ko isezerano twasezeranye ryafashe. Ariko haleluya, isezerano Imana yadusezeranye, haleluya, ryageze kumba. Mbese amasezerano y'Imana iyo wamaze kuyahabwa ujye ugiye kwizera oya ntabwo azaheraza. Amen, haleluya. Abagibiyoni byameze isezerano ryari ryamaze gusezeranwa, amaraso y'Abagibiyoni n'ay'Abisiraheli byari byivanze ku bw'indahiro. Yesu rero nta kintu yari gukora ngo abivangure, yarahiye imbere y'Uwiteka. Uwiteka Abagibiyoni bahabwa isezerano gutyo. Bibiliya iravuga ngo Yesuwa baba hafi aho, yarababwiye ngo muzaba abavomyi n'abashenyi, ariko bari hafi aho ngaho. Yesu atambutse, Sawuli yimye ingoma rero. Sawuli ngareba Abagibiyoni aravuga ati aba bantu ubundi baje bati, yirengagiza indahiro Imana na Yesuwa n'Abisiraheli barahiye. Ngahera ku Mugibiyoni wa mbere amutera inkota aramwica, ngo yica Abagibiyoni arabica, arenda kubarangiza ngo harokoka amarwa ku musozi w'Abagibiyoni, mbese arabararika. Abagibiyoni bari ahantu barababara, baravuga bati ni iki gitumye umuntu aturenganya kandi twarabaye bamwe. Haleluya, haleluya. Hari umuririmbyi wavuze ntiri muri twebwe, ikibitubwira ni imirimo igenda ikora. Ngo abantu bayivugana bayibeshye mubagire inama barakira, kuko Imana izaturengera by'amarembo. Haleluya. Nubwo tudafitanye isano n'Abisiraheli, ariko kubw'indahiro twigijwe hano. Haleluya. Niyo mpamvu Imana ivuga ngo ugutunze urutoki abatunze urutoki mu ngori y'Uwiteka kubw'indahiro, kuko Imana yaravuze ngo abantu barushye n'abaremerewe. Haleluya. Narigiye gufashwa kandi. Haleluya. Abagibiyoni, abarokotse b'Abagibiyoni ngo baravuga bati ibintu bitubaye. Sawuli amaze gupfa, Dawidi yimye ingoma atekanye. Abagibiyoni babonye igihugu kijemo amahoro, ngo bicara imbere y'umurwa iwabo aho Sawuli yiciye abantu. Umwe batangira kurira rero, umwe akarajyanira undi akarira.
akarira undi akarira. Ngo amarira y'Abagibeyoni arazamuka agera ku Uwiteka. Ariko mwavuze ngo amen. Ariko bandi kumwe mugenda amen. Amarira arazamuka. Haleluya. Haleluya. Amarira arazamuka. Amarira arazamuka. Ngagera ku Uwiteka. Uwiteka nawe kugira ngo yerekane agaciro k'Abagibeyoni nubwo atari Abisirayeli. Ngabwira imvura ati imvura. Yerekeye mu cyoka, abwira inyanja, abwira ibintu byose, arabwira ibikimera, arabwira ati ntimwongere kuzamura igicu ku ijoro, imvura ibiretse. Umwaka wa mbere urashira imvura itagwa. Dawidi agira ngo ni ibisanzwe. Ati kuba imvura itagwa umwaka wa mbere ibyo birasanzwe. Ngo umwaka wa kabiri imvura ntiyagwa. Ariko ubundi iki gihugu kubera iki imvura itari kugwa? Umwaka wa gatatu imvura nabwo yanga kugwa. Dawidi ajya imbere y'Uwiteka arabwira ati ntabwo nabyemera nk'umuntu wimikishije amavuta. Abantu bagiye kubicisha inzara kubera iki? Haleluya. Mwanditse tukabaza Imana. Bashaka ko tuza kubaza Imana. Ariko haleluya. Mwanyemereye muri iri tera tukaza kubaza Imana impamvu y'ibi bintu. Cyangwa mwebwe nta kintu bibatwara. Abashaka kuba mwebwe mwarashubijwe nta marira mufite. Ariko abantu muri kumwe nanjye mwabuze ngo amen. Ariko munyemereye tuza kubaza Yewe. Tibaza tuti ni iki? Ni iyihe mpamvu? Abagibeyoni ngo barariza, bararira, amarira arazamuka agera ku Mana. Imana nayo yabwite kugira ngo nerekane ko mu mwababaye imvura irayihagarika. Reba igihugu kitavamo imvura imyaka itatu igashira. Twari tumaze amezi angahe imvura itagwa, ariko reba amarira twari dufite. Ngaho reba imyaka itatu imvura itagwa kubw'amarira y'Abagibeyoni. Ngo Dawidi ageze imbere y'Uwiteka rero. Mwavuze ngo amen. Reka abantu turi kumwe mwavugiye ngo amen. Ngo ageze imbere y'Uwiteka, Uwiteka aramubwira ati icyo kintu ntabwo ari byo ukwiye kukibaza. Manuka, va muri biro, va mu cyubahiro cyawe, usanga Abagibeyoni ubabaza icyifuzo cyawe. Icyo bakubwira uko ni ko Uwiteka yabwiye Dawidi. Aramubwira ngo ikintu Abagibeyoni bagutegeka aba ari cyo ukora. Dawidi rero ntabwo yakwiye kumanuka ngo yarabanje ajya mu bitaro. Arabanza arareba aravuga ati ubundi Abagibeyoni ni bantu ki batuma imvura itagwa? Kumbe ni abantu Imana yavuzeho. Ariko abantu Imana yavuzeho bamugiye bahera. Abantu Imana yagize gute? Yavuzeho. Bagiranye indahiro n'Uwiteka. Haleluya. Haleluya. Natangara. Haleluya. Haleluya. Imana ishyigikira abantu bayo uko byaba bimeze kose. Ititaye kuri ahubwo ivuga iti twagiranye indahiro turazira. Ariko abantu bamenyanye n'Uwiteka mwambije ngo amen. Yego n'uyu munsi Imana yatwamenyanye. Imana reka ntabone none zagize ngo Abagibeyoni byaje n'indahiro gusa kubabwira ngo twemeye ko mubana natwe ntituzabica, muzabe hagati muri twe. Imana igahita ijyanira muri ibyo bintu bireba. Ariko haleluya. Ariko haleluya. Nibutse umugabo umwe witwa Nahashi ngo yigize kuraba kwandikira Abisirayeli. Ngarababwira ngo arabagenda bahitangaza. Ngarababwira ngo
arababwira ati ngewe hari ikintu ushaka, ikintu dusezerana isezerano. We yababwira ngo ryari isezerano, arababwira ngo mugomba kunkorera kandi muzankorera mutagira amaso. Arababwira ati ngewe nzabanaguramo amaso. Arababwira ati isezerano tugiye gukurikirana, ariko mwebwe kubwo agasuzuguro basuzugura, ngasuzugura n'Imana ya Israeli. Arababwira ati Abisirayeli mwese, abantu batuye benshi, ngiye kuza bakuremo amaso, kandi ntabwo nzabakuramo iby'iburyo, iby'ibumoso nzabakuramo iby'iburyo. Umuntu wese asigarane rimwe, munkorere mutagira amaso. Ngo abantu b'iyo benshi bamubwira bati ibyo bintu twebwe turabyemera, ariko tureka iminsi 3 tubanze tubaze dutabaze, nitubura dutabara twebwe tuzakwitaba dukuremo amaso. Ariko mwamugenge amen. Haleluya. Ni ukuri kw'Imana yo mu badangane dufite umutabazi. Haleluya. Ngo baravuga bati rero noneho twebwe tugiye gutambanya igihugu cya Isirayeli cyose dutaka, tuvuga tuti mwadutabara ko Nahashi agiye kudukuramo amaso, nitubura dutabara utazi yajyana. Umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, ngo umunsi wa gatatu bigera ku mugabo. Haleluya. Muri Sawuli arababwira ngo ejo bw'iki gihe umuntu utazatabarana nawe. Haleluya. Ngo kandi twese tuzatabare nk'umuntu umwe, bahagurukiye icyarimwe bajya gutabara. Mwagize mbere akibona guhema amaso ubutabazi bwabonetse. Ariko haleluya, iyo ubutabazi bwabonetse turatabara kubw'indahiro dufitanye n'Umwana. Ariko haleluya, haleluya, kubw'indahiro twaragiranye n'Uwiteka. Amen, amen, haleluya. Nari nziko muri hari ibintu nakunda kuvuga, muri hari ibintu nakunda kose nkunda gutanga ubuhamya, ariko ari igihe cyo kumva kuraje munyihangane. Haleluya. Njyewe ndi pare wa Pasiteri Theogene, ndi pare wa Pasiteri Theogene urawupfuye nzahuke, ndi pare nawe akamera pare, abana bacu barigiraho. Reka ibyo birenge sicyo nashaka kuvuga. Noneho rero inzara yarakwishe, tuzamuka tuva Nyabugogo tugeze Restoration ahantu ku Gisima, tuhahagaze nka saa 8 z'ijoro. Urumva ntabwo ntitwageraga ubwo mbivugiyeho. Tuhageze rero twebwe tuti Mana watubabariye ukatwihera imbuto ntitwakubisha, kuko turabona rwose twihera ibijumba, mbese utwihere mbese ibintu biciriritse ntitwirirwa tukurushya. Noneho rero ako kanya Imana irazivugana natwe iratubwira ngo nta bijumba mbahaye, ahubwo ngiye kubashyingira. Ibyo bintu ngiye gukora. Haleluya. Imana isi kurebwa kurebera ahantu utazi, kuko kugushyingira ngo harimo n'ibijumba. Muzungu yagushyingira niba ubiha ibyo kurya. Turi kwisabira icyo kurya, ariko itimu ubuzirungu ibyo bintu biba utagira nta kintu ufite, ugenda wimutse. Siko ari igihe umuntu agenda akagenda yimutse, ukagenda wimutse nta kintu ufite, kuko nta muntu usize, nta kintu usize, imyenda niyo, n'inkweto niyo, nta mbese uko wagiye wimutse nyine, kuko ntayo.
ariko yera. Mwavuze ngo amen. Ubwisezerano twagira. Haleluya. Haleluya. Bigize kumara mu igunira, amwe igunira mushaka mutarize. Twagiye mu igunira tumara iminsi 5. Tujya no munsi y'igitanda dusaba kuguruka. Impamvu twasabaga kuguruka n'iki? Nta matike twari dufite yo kuza kuvuga ubutumwa. Ariko turayibwira tuti rero twebwe tuzi ko gitanga umwuka wo kuguruka. Yari kumwe n'umugabo witwa Benza. Nabwo rero twebwe tugiye kwibabaza, iduhereza amababa, tugiye nta bintu byo gutera. Ntabwo nawe iratubwira iti nta mababa ahubwo nzabaha amafaranga. Ariko mwavuze ngo amena. Reka mu mutambarize yuko itari indahiro n'ubwite Imana irakuruka. Haleluya. Haleluya. Nari ndimo mvuga ababibiyo. Bakirira, bagitabaza, imvura yanze kugwa, Imana ihamagara Dawidi iramubwira ngo genda wumve icyifuzo cy'abagibiyoni. Dawidi aragenda, ageze ku bagibiyoni baramubwira bati twebwe nta cyubahiro dushaka muri Isirayeli, nta zahabu, nta feza, nta kintu tugusabye. Ikintu tugusabye ni iki kimwe gusa, turashaka imitwe 7 y'abahungu ba Sawuli. Icyo nicyo kintu dushaka. Noneho rero ugende ubamanike aho Sawuli yiciye abantu bacu i Gibeyoni. Amarira yacu turayareka, duhore, duceceke. Ngo Dawidi atekereze. Ariko mwavuze ngo amen. Ariko mwavuze ngo amen. Dawidi ngo yaratekereza ahita avuga ati aba bantu ko Uwiteka yagihanangirira akambwira ngo icyo bantegeka aba ari cyo mbona. None bakaba basabye ikintu gikomeye gutya, ndabigira ko harimo n'inshuti yanjye. Ariko abantu bafitanye ubucuti n'Uwiteka mwavuze ngo amen. Haleluya. Ngo yahise akubita hagati mati ayiwewe, ngahita yibuka ko mu nshuti, mu bantu basabye ko harimo Mefibosheti mwene Sawuli mwene Yonatani wari inshuti ya Dawidi. Ahita atekereza aravuga ati aka kantu ko muzi ko ari akajorite, muzi ko nagasezeranyije ko kazajya karira ku meza yanjye, nimpamagara abantu niko baraheraho baza. Kandi nawe uri umuntu ntabwo wajya kureba umuntu, ubundi abantu bareba nk'abantu. Na Sawuli niko yabigenje, n'abandi bantu niko babigenje, bareba nk'abantu. Bari guhita bagahera bakavuga bati ubundi wowe n'ubundi ni wowe kadorite, ni wowe utagira, ngwino bakubanza bari wumva mbere y'abandi. Ariko ahantu twasomye mwavuze ngo amen. Ngo nuko haleluya. Dawidi ahita avuga ati rero mbere y'uko abandi bapfa, kugira ngo banze, reka banze dokoro. Mwavuze ngo amen. Ariko haleluya. Banze dokoro umuntu tuziranye. Ndakamaze munzanire Mefibosheti mwene Sawuli mwene Yonatani, mbanze murokore ku bw'indahiro twagira, ataza gupfa mwe mumumbikiye. Hari abandi bese ubwo nyine nuko byagenze, ariko mubanze we mumunzanira mumwumvishe, mumukirira ahantu ntihagire n'ikintu kimukora. Ariko haleluya. Nta kintu cyagombaga kumukora kuko yari afitanye indahiro na Dawidi. Dawidi yari yaramusezeranyije isezerano rivuga ngo nta kintu uzaba, uzajya usangira nanjye, uzajya mbese ubana nanjye, kuko iso twabanye neza. Agahita amufata rero aramurokora, amushyira ahantu, avuga ati abandi ubwo ibyanyu mwibare, mwihangane, kuko we ubundi ubwo ugiye amaramo kutagira nyirasenge arisenga, mwihangane mwebwe
nta kundi nabigenza, ariko hari umuntu tuziranye. Haleluya. Abantu baziranye n'Imana mwavugenga amen. Haleluya. Umubare kunitangaza nabo ubwibije guhiga abantu. Kandi ngo niko ariko mwavugenga amen. Abantu bazi Imana yabo, abantu baziranye n'Umwami, ubwira kubwira itirata wowe ngwino hari ahantu tuziranye ku cyumweru nimugoroba tuba turi kumwe rata. Noneho rero wowe ngwino mbanze ngushyira ahantu. Haleluya. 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 Wowe turaziranye ngwino mbanze ngushyira ahantu, kuko hari indahiro twagiranye. Abagiranye indahiro n'Uwiteka mwavugenga amen. Abantu basezeranye n'Imana mwavugenga amen. Imana ije guhesha agaciro isezerano mwagiranye. Narivuze ngo Imana ije guhesha agaciro isezerano mwagize gute? Mwagize ngo Mefibosheti yarapfuye se? Reka Bibiliya iravuga ngo abandi barabafashe barabamanika. Bibiliya ivuga ibintu bikomeye cyane ngo babamanitse, isarura rigeze abandi barimo barya, ariko gatanga ariko harimo abantu bapfa abandi barya. Bibiliya ivuga ngo isarura ryari rigeze babaca imitwe, ngabo Gibeyoni baravuga bati imitima yacu iraruhutse, ngo batangira gusabira igihugu umugisha, kuko icyo ariko umuntu witwa Mefibosheti aravuga ati n'ubundi ndacyamwica. Mwavuze ngo amen. Mefibosheti ngo yarakibiga avuga ati njyewe hari ikintu Imana yavuzeho, ariko hari Imana yatuvuzeho turi kaneshi mbane. Haleluya. Amen. Twari tugenda turi ahantu kandi hari Imana yatuvuzeho, kandi umushashanya twabaga tumeze gutyo. Ariko Imana yeranaga uziko inakuvugaho guhana naho mbane utafite n'isura. Ariko haleluya. Amen. Imana ikuvugaho. Twabaga twambaye amapantaro tukayahinduriza imifuka y'umweru n'igaragara twebwe tutagaragara, kugira ngo nuza kugaruka i Kigali uze kuyihindura iki Kigali. Ariko Imana ikaze ikavuga iti n'umuhungu bavuze ngo amen. Ariko haleluya. Haleluya. Imana ivuga ngo navuganye na nzabagirira neza. Urabona Imana yabaravuganye nawe ngavugira ngo amen. Iri torero Imana yavuganye nawe, iyi minisiteri Imana yavuganye nawe, ariko mwavugenda amen. Mu gihe rero bizaba kije guhiga abantu, Imana izaturokora kuko twavuganye. Imana izagira gute? Izaturokora kuko twavuganye. Abavuganye n'Imana ni mu kugira ngo amen. Reka tuyikomere amashyi kuko Imana yavuganye. Haleluya. Dusoza kuko muri kuzabirwa kugaruka. Muri bikorwa uri kuhagera ubundi bivuga kugaruka. Ariko haleluya. Ntabwo wagera ahantu ugoye kuhagaruka. Si byagenze kuko Imana yatuvuzeho ko tuzagenda. None se ntabwo kuvuga yavuze iti simbahaye amababa ahubwo mbahaye amafaranga muke muke. None se munsi naje iki sinagiye kubona abone. Ariko haleluya. Uzi ko twavuye Nyabugogo tukajya ahantu mu yaho bite Nyarufunzo n'amaguru, twagerayo umuntu akatureba
yarayoboye iterana, aratureba reba umuntu inkweto zawe zidafite taro aratureba yarongorwa bagatagaza abantu batumvaye nka saa 10 kandi imiterere rya saa 3 nka saa 10 aduhitanita bataba abantu reka neko bakuza amazi hari batatu ati itanu ndebe ko abantu uko bameze numva ikintu kibava itanu warashima ukaririmba ukanahimbaza ukanabwiriza ahita abwira umunyagikarate batekera agacyayi bameze nawe ariko Imana yavuganye nawe kandi iravuga iti nzabagaburira n'umuhongore nzajya mbaha icyapa wenda mwebwe nta mwebwe ariko muri abana b'ikinyinya muri abana Imana yavuganye irakongorera ikajya mugitera umuhumure ntabwo muzapfa nzabagirira neza mwebwe wenda mwebwe mwaje mwishoboye ariko twebwe twaje nta kintu dufite nigeze kubwira umudamu naramurambagizaga nako sinikuva ngo naramurambagizaga we yaramunze kuko nta kintu nari yambaga 5 akantegera na moto yamara kuntegera moto narenga nka metero 10 nahita nyivaho atamuhereza amatari seniza amubwira ahandi ndahamanuka n'amaguru seniza nahita mubwira nahongereje naho seniza nkaba nayimuha nahita mpamagara bate namubwira uyu munsi igikona cyagawe ngwino duhurire muri Nyabugogo noneho igihe kimwe ndagenda bamugana ibintu byose tubyihorere nubu nimutse ati wimukiye nubu nimutse twagera mu nzi kandi nimutse rega ubu turi kumwe nta ariko ngubu turabona wisobanura Imana ntiyakuganye nawe ariko mpamvu igenda amena iri muri twebwe icyo bitubwira ni ngende ko abayivuga nabi bayibeshyira mubwire barekeraho Imana yavuganye natwe yadusezeranije isezerano rikomeye iravuga ngo nzabagirira neza mu Kigali nzabajyana no mu ijuru haleluya Imana rero iba muri twe reka tuyikomere amashyi kandi mutotoye mutumye haleluya Ujya mwireka muyivuge ngaho cyangwa muyivuge cyangwa mubyihorere Imana yacu mwayivuga gaho mwayivuga musindire mwayivuga mukamire mwayivuga mureba mwayivuga mwitera Imana iba yumva ibyo nabyo nababwira icyo gikuru haleluya yita ku bantu batagira shinge n'abagibiyoni yarabavuganira avuga iti ntabwo amaraso yawe yagenda buherehere mwaragiranye isezerano nanjye mwaravanze sinabareka sinabatakaza nubwo Sawuli yabasuzuguye ariko njye mbahesha agaciro imvura yego Imana ije kuduhesha agaciro kuri iri terano ariko haleluya Imana ije kuduhesha agaciro kuko yaradahesheje abagibiyoni ubwo se bagiye kubasuzugura abantu bagira imvura nyine Nose barabona bakavuga bitaba nabo nabo mu bacu mu bazane bigirwe hafi n'amaraso haleluya amaraso ya Yesu yatwigije hafi reka natwe twatumaze nk'abagibiyo mwagira ngo twari kuvuga twari gutera twari kuyivuga ariko mwebwe muri bene mukomoka kwandi ariko turi bene bana haleluya dukomoka ku mugabo ukomeye haleluya twigijwe hafi kubw'amasezerano cya gihe yavugaga ngo byose birarangiye
nawe Siperansiya, nawe Nyirabahire, nawe Kabudensiya, nawe utagira ikomoka, ngwino wigize ha. Navuga iti kandi si hano gusa, tuzajyana na hahandi. Nagira ngo bagibyo bagiye bajya no mu Israeli, nabo barabagira igikindi bakajya twebwe natwe twazanywe hafi n'isezerano. Abantu bigitwe hafi n'isezerano bavuge amen. Muhaguruke dusenge Imana, muhaguruke dusenge Imana, muhaguruke dusenge Imana, muhaguruke dusenge Imana, tubwire ngo twigitwe hafi, twigitwe hafi, twigitwe hafi, twigitwe hafi, twigitwe hafi n'amasezerano. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Imana yatwigije hafi, ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha. Mana turagushimiye. Teraniro ryose turagushimiye. Teraniro ryose turagushimiye. Ntitwabaho kugushima, ariko turagushimiye kuko watwigije hafi kubw'amasezerano twagiranye. None turi muri iri teraniro, tugushimiye ko watugiriye neza, tugushimiye